Uyu munsi muri kumwe na Storimia Kamuziranenge nk'uko mwabimenyereye dusanzwe tubagezaho amakuru atandukanye. Uyu munsi twabazaniye amarushanwa y'abamisi beza cyane bakunzwe. Uyu mureba ni Miss Rwanda wa 2015 Kundwa Dorian, akaba ari umumisi watwaye Miss Popularity agatwara na Miss Rwanda. Ni umumisi mwiza cyane nk'uko mumureba arihariye, afite uburanga, afite ubwiza bumuranga, koko ni Nyampinga w'u Rwanda. Twikomereze noneho turebe umukobwa mwiza cyane w'icyitegererezo Nyampinga w'u Rwanda. Ese uwo ni nde? Uwo ni Mutesi Jolly, Miss Rwanda 2016. Ni umukobwa mwiza cyane, arareba neza cyane, ateye ubwuzu ndetse n'ubusamba, araseka neza cyane, buri wese yakwishimira kumureba. Arambara akaberwa, mbese ntacyo warenzaho. Uramubona neza cyane, uburyo ahagarara birenzwe ukwemerwa, atwara akagari neza cyane bose bagashika, mbese Mutesi Jolly araberewe cyane. Uramubona neza ku ifoto ye, aba bahiga bose arabica bigacika, uwo niwe Mutesi Jolly. Twikomereze na Miss Rwanda wa 2017 Iradukunda Elsa, akaba noneho we abahiga bose, mbega ukuntu areba neza, araberewe, yambara neza, umve ni Nyampinga koko. Uyu we ni Nyampinga wa 2017, akaba yaravutse mu mwaka w'1998, akavukira i Kigali mu Rwanda. Akaba ari umwana wa kane iwabo, bakaba bafite abana 8, abahungu 2 ndetse n'abakobwa 6. Ese noneho Miss Rwanda 2018 uramuzi? Uwo niwe Iradukunda Liliane. Ni umwana mwiza cyane, urabona ko aberewe, araseka neza cyane, buri wese aramwishimiye cyane. Iyo ataba Nyampinga w'u Rwanda byari kubabaza buri umwe wese. Ni ukuri araseka, agasusurutsa imitima yakonje. Uyu we akunda siporo cyane kandi akunda no kuba ari kumwe n'abantu. Ni mwiza Megan, uyu we ni mwiza cyane pe. Niba hari uwo bihakana nahaguruka bihamya imbere y'abantu, njyewe ndi uwo kubihamya ko ari mwiza cyane. Uyu akaba ari Miss mwiza cyane, akaba yaravutse mu 1998, akaba ari imfura mu bana 3. Uwo ni Miss mwiza Megan, ni mwiza koko, n'icyitegererezo cya bose. Reka turebe Miss Rwanda 2020, nishimiye Naomi. Ni umwana mwiza cyane, ni Nyampinga mwiza cyane ubereye u Rwanda. Urabona ko u Rwanda rwose mujya gutora mwabanje gushishoza. Uyu ni umwari mwiza cyane, yari ukwiye kuba ni Nyampinga w'u Rwanda. Uyu we akaba yaragiyeho mu gihe cya corona, akaba atarabashe kugira amahirwe yo kuba yagaragaza ibikorwa bye bitandukanye. Gusa yari afite imihigo myinshi cyane kandi ifitiye abantu akamaro kenshi cyane. Uyu yari Naomi. Ese Miss Rwanda 2020 ninde? 2021 ninde? Ingabire Grace, mbega ukuntu aseka neza, araberewe mu ikamba rya Nyampinga w'u Rwanda this. Uyu rero akaba afite intumbero nyinshi cyane, akaba ari umumisi umwe mu bamisi bakora cyane, akaba aritabiriye irushanwa rya Miss World, gusa ntiyabashije kugira ayo mahirwe yo kuba yaryegukana. Twagiye na Miss Rwanda uri kubica bigacika, ibyadogereye bigasubira urudubi. Uyu ni mwiza koko pe, niwe Nshuti Mweto Divine. Ni umukobwa mwiza cyane w'icyitegererezo, buri wese kuko arabireba akabibona. Ndetse na Mutesi Jolly yarivugiye ati uri mwiza pe koko, uri mwiza pe, nawo kubishidikanya uri mwiza cyane. Mwakoze cyane rero mwari muri kumwe nanjye Storimia Kamuziranenge, wo mureba kuri ekara yanyu. Ninjye usanzwe bagezaho udukuru dusekeje cyane, udukuru dushimishije, inkuru z'urukundo, utuntu n'utundi. Bye bye, naho ubutaha. Mwakoze cyane kwitabira.